meze fresh cyane ani nimu ako nimuroje ubundi nahe mazina muri make bizukuri wagira ngo bazancakishe bakugugoringa nyine nitwa mugisha niyonsaba ubwo nyine ni mu rushe niyonsaba mugisha oya niyonsaba ni rya papa wanje ni rya umuryango nyine ni mugisha rya umuryango rya gati ubundi witwa mugisha rushe mugisha niyonsaba rushe okay niyonsaba ni rya umuryango wale rumwe mu bakomedian bigaragaje rumwe mu bakomedian bigaragaje hano bagize performance nziza wewe wabonye gute ino stage acyambere ndabanza gushimira imana ko nyine mfite ubwoba bwinshi cyane oya na man ibintu twakoraga ubutoro rabiyobewe ariko inge niyo nini Kigali nini irimo n'abakire ubutare babagari benshi ariko nyine ntago mvuze ko ari abakene bashuti banje babagenzi banje ariko 35 nibikeye bose bahembwaga mwe hanyuma audience y'Kigali wayibonye gute bro Diante y'Kigali nyine ni sawa cyane nyine iyo wakoreye ubutare nyine hari abantu ubutare na urabaza abantu iyo biciye mu gikona ariko nayo bameze ukabasha kubasetsa ahangaha ntabwo bigorana cyane nyine hari aho wagiye uhitoreza nawe n'utwaye ishifomo nuwo kwitoreza mu mazi ukajya gukinira mu kibuga yes hanyuma urumwe mu bakomedians utavuga ko amazina yabo umuntu umvishe nimuroje bishobora kugorana ko ahita byumva ariko hari aka joke hari imbere ntabwo byemeye gufirima blo niyo mpamvu ngiye kugukoresha joke hari aka joke agira kadanje yagakoze uhita umenya uwari kaka joke imana ikansubiriremo neza kutakibagiye imana ingira joke za danje no kwagivuga ngo joke imwe aya mana iriya niyo eh hey, okay agira hari jokes nyinshi agira bya hatari ariko hari imwe yemeje abantu oya ariko se mva mu bagere ya India stizo yagiye gutara inkuru ku mubakene oya na cyangwa ariko nkubwire ndi nkubwire urumva imana ngiyewe abanyamakuru mu Rwanda ndabakunda bya hatari ariko hari giye baducanga ejo bundi nandi kicukiro ndi kwitambukira mu muhanda bamuye n'umunyamakuru arambaza nimuroje meze bitano bwa ni sawa none se umva nkubaze nkano kicukiro nk'iyo mwagize ibyago umugabo apfusha umuntu mu mushingura hehe ndababwira ati umushingura rusororo arambwira none se rusororo ntago ari kure ndababwira ni kure ariko ntakunda ngira ngo byarangiye ageze muri studio ibintu yavuze Abaturage batuye mu karere ka Kicukiro baratakambira leta y'u Rwanda ngo ibabarire bahirimbi ukibaza abantu bashaka irimbi bakibaza ngo barimaze iki Man this guy afaye nje duhura bwa mbere urabyibuka ariko yarye nyine akaraka kakatubwira kuri yambi nyine bibaho abantu bose bagenda urugendo nyine kugira ngo bakumenye biragorana emi sinzi nyine ngo zikino uvuga emi niwe muntu wa mbere wampaye amahirwe yo kujya gutangaza amakuru emi nyine emi simbuze uko nayivuga emi yanyanditse ku kinyamakuru yakoraga icyo gihe nyine iyo nkuru n'ubungubu ndayigira muri telefone ngera mu screenshot yayo nyine emi warakoze nyine imana izakoreza mu cyanya cyane bro umeze neza kandi ndakeka yuko ubungubu hari ntambwe wateye ikigari uraje urakoze ibutare wavuyeyo ubutare amashuri yarangiye ku izina ry'imana stuwe risansiye kamemo ubu uri muri sansiye waradanje wabonye akazi bro akazi nkora komedi imana wize biki mani nize ubuhinzi reka mpite mbijyana n'icyo kintu urumva dore mu Rwanda ibintu byaje urumva ngiye birambabaza nyine ubwo nzabwira ba basaza babazavuge mu bintu bigomba guhinduka umuntu yakennye aravuga ngo yasubiye ku isuka sibyo dore nk'abayemi bajya bavuga ati umuntu nayakena mujya bavuga ngo yasubiye kuri mikorobasi sibyo cyangwa niba kera avuga yasubiye mu biro isuka ni ikintu gitunze abantu urumva none ubu ngubu uravuze ngo ndarangije ngo nkore iki uri kumva wa komedi wowe wabifashe nk'atari akazi njya nkubaje niba wabonye akazi bro nkora komedi nkora komedi warangije uno mwaka gukora komedi uri umunyeshuri muri kaminuza kaminuza ubundi abenshi bayifata nk'icyiciro umuntu nk'icyiciro cy'ubudehe cy'abantu biyumva baba bamaze gukara ntabwo byakugoye nyine biragoye ariko nanone mbese icya mbere cyo biragoye hari sinakubeshye nyine abantu b'ibutare buriya barabizi ibutare twari abastari bro nyine n'abantu bose bize ibutare bose barabizi iyo wiga ibutare uhakora nk'abantu bakora kuri radiyo yawe ya sarusi abantu baba bakina amateatiri iki muba muri abastari butare ariko nyine
buriya Kevin sikuzuko nawe buta uri umustari butari ubu uri umustari ariko nyine wagera ikigari nta muntu umwubukuze niko yabimeze nyine uri umustari udafite amafaranga uko uri umustari abantu musangira nyine ibiryo bimwe nyine byose bya makeye okay ntago wajya gutera jokes wagera mu ishuri nk'umwarimu wakubonye utera jokes akabigendera avuga ati iki cyana gishobora no kuba cyarananiranye nyine nyine cyambere arije nyine batabihuza abona nk'areba nk'ibintu wiga yarangiza kubona ibintu ukora akavuga izina ry'Imana yo ngo arahombye ariko nyine ariko nta muntu udakunda guseka iyi niyo umusekeje kabiri na baraseka avuga ati nawe akajya avuga ngo well hanyuma nimu urateganya gukomeza gukora akariyeri yawe ya komedi cyangwa se uraza kuyihuza gute n'ibyo wize cyane ko warangije amasomo imana nimfashe ubundi ibintu mbere byose nkunda kubanza imana ubu ngubu ngiye guhita ntangira nyine nonkore biri serie ku buryo byibuze buri cyumweru abantu bankunda barajya bagira ikintu babona nakoze twagure mw'imitsi ndo gukorera kuri Instagram cyane na YouTube ngiye kujya nyine ahantu hose abantu bashobora kuba bambona bahansanga nyine dukore cyane dushyiremo imbaraga ibyo bijyanye n'ibyo wize ujye kubishyize ku ruhande gato man na leta yananze amafaranga menshi ya Minerval leta yampaye buruse ni ibintu bikomeye cyane kandi mura nshimira n'Imana na leta ntago rimwe narambika gutyo nabyo ngomba kuzabikora kuko ndamutse ntabikoze amafaranga nyine leta yanshyizemo hari ukuntu ataba yungutse nabyo ngomba kuzabikora nkabifatanya buri cyambere n'urukundo rw'ibintu cyambere nuko wabo bikunda hagato ngaho industry ya comedy hano mu Rwanda wabone hagaze gute bro ku izina ry'Imana Imana ihabwa icyubahiro industry yo mu Rwanda ya comedy yaje ntubonye abantu bari manga amafoto ni azabivuga rwose reba abantu baje muri show kuntu bangana ni benshi cyane nyine igihe twamarije abantu baje kandi abantu basetse nyine industry n'abakomedie kwanza twabaye benshi cyane ariko ntabwo twe twaba benshi nyine bahagije haracyabura nabandi kugira ngo byibuze nyine ariko ibyo byose yaje gukora joke ni ibintu wavukanye ni ibintu wakuranye cyangwa ni ibintu byo mu muryango cyangwa ni ibintu wageze nko muri kaminuza ukavuga utereka nshaka ubuzima oya nyine gukora joke nyine bimwe mamugira ngengera mama wanjye dukunda kuganira bya tare tugatera story aransetsa nanjye nkamusetsa ikindi nyine ntago nabikoraga nyine nk'umwoga kurumva ugeze no muri kaminuza y'inzara kuriye urasetsa kabisa urahindura ndonko wabigiyemo kugira ngo urebe ko wabona ubuzima oya nyine wayabwira impano yari ihari noneho inzara indiye iba nk'ukora mu mbarutso n'ubundi urashisha imbundi bihari ariko ugakora mu mbarutso n'ubundi ibyo ari wabitangiye ryari komedi ubundi nayitangiye kera ndumpeti ariko nyine inzara indiye ndi butare mu 2016 nibwo ewana nagiye gushaka ibiraka urara najyaga nkorera nagiye gukora akazi hano butare abakiriya baranyurukana bwa mbere Imana imbwira ukuntu byagenze ndumva ngize amatsiko abantu benshi bakoreye butare barabizi nyine bagiye bazamukira hari ari umuji rifite akabari kitwa 144 naragiye niwazamuye baba mbese nyine abantu benshi butare baramuzi none umuntu wumva abantu b'abatise bya tare naragiye ndamubwira nyine bro mfite impano ngiyewe ndasetsa arambwira nta kibazo ngwino mu kabari kanjye ndagenda nyine njya mu kabari ke harimo abakiriya mbatungwe harimo hirya harimo club harimo imiziki hari abantu yo gucuranga igisope nanjye bama mikoro ngo niyunkoreremo hagati uwo mvuze abakiriya bahise ntabwo yari ahari yari yanyoherejeyo naravuze abakiriya bahita bamuhamagara ati uyu muntu wazanye ati nakomeza kuvuga turasohoka dutahe bose ahamagara undi mukozi arambwira ngo iruka n'uwo muntu atahe aranyirukana adataha ariko nyine yarakoze yatumye nyine nitinyuka uribuka amafaranga wakoreye bwa mbere ukora komedi kuko wagiyemo nyine inzara ikwije igihumbi nicyo wakoreye ngo icyo gihe kwa tupake nta kintu bamaye baranyirukanye noneho mane tubyihorere ntabwo mavuge okay wihavuga ariko ntacyo mbwira icyo gihe wakoreye angahe nyine impombi reka mane tubyihorere nzara kugira ikindi mane mbwira sinaryo ntabwo nabivuga yashaje roje mbwira ko numva ngize mbaye inspired nyine akoreye igihombe ntabwo nahavuga ntuhavuge ahubwo mbwira icyo gihe situation uko yari imeze twaraje nyine twarakoze urumva nyine turagenda tujya turakora nyine dukora mari haso bino bya comedy ntabwo ibintu biza gutyo urakora ni repetition twakoze repetition nyine hanyuma tujya muri show ahantu bama igihumbi nyine tu ariko natashye nishimye ni Kigali kandi wari wavuye Butare navuye Butare nasuka hari mitike bro kigiye bampaye igihumbi aho hantu bampaye igihumbi gusa ntabwo mpavuga gusa nari maze gukoresha nyine urumva kuzuka muri cyumweru Kigali
ukoresha amatike ya buri munsi yemaje gukoresha amafaranga atari munsi y'ibihumbi nka 15 cyangwa 18 baguhemba igihumbi ariko ntabwo byambabaje nk'umuntu wize asubwa icyo niyo ni inyungu nk'umuntu wari wize iyo ni inyungu oya ayo nakoresheje yaragarutse yaranarenze cyane cyane ubu ngubu umuntu ntabwo ngiye kuvuga igiciro uhagaze kuko ntabwo nibaza ko atari byo ugiye kumbwira ariko byibuze amafaranga menshi wafashe muri comedy ukavuga uti wande naragafashe ntabwo nayo navuga gusa nyine ni menshi ni menshi wigeze gukora amafaranga afatika kamera cyane cyane nibutare nubwo mvuga ngo ni abantu b'abakene ubutare naho twarayakoraga mani ubutare nyine nubwo mvuga ari abanyeshuri ko ni abantu b'abasirimu noneho rero nubwo ari abasirimu ukuntu bameze niba abantu bakora akabida aguhamagara aguhereza 15 25 ayo ngayo yakorera buri weekend kwezi n'ijana yongera kuri Bruce Fari Winohan. Eh, ngo kuri Bruce n'amafaranga menshi. Nyine ayo ngo yarashe. Uyu ni umunyarwanda ukomeye mu Rwanda amwita Farimers. Okay, Farimers. Hari umuntu yambitse. Ngo byaramunani yacuru, ngo byaramunani yajya gucuruza imyenda nibyo. Ntabwo byananiye. Ahubwo ni ntige. Ntige, nje ntabwo ndi impyisi sinaga imirimo ibiri yananiye. Noya, arukuntu nabyumvise. Ngo byara ngo wabaye nka wundi wasubiye ku isuka nubwo babimbujije oya ntabwo ariko bimeze ariko ukuntu bimeze ariko murimo kuza mbwe nawe ngwino ntacyo ahangange wanduza nga watafaka mwa ahangange mpari nk'umuterankunga wabo ubundi mu cyimbo cya MTN uko urabona abangaba iyo batangiye asubaye kwambara iki mubaze wowe bose se niwe wabambitse bambaye hafi ya bose niwe wabambitse bose kandi watangiye kwambika abantu ryari bro ni ubu ngubu kabisa ni inshuro yanjye mbere nawe katore ufite ibiro bingahe ngo numve ko utaca imyenda hano ari munsi ya 80 yawe tuzayitumaho umwaka utaha bro wakoze cyane tuzashaka ibi wambaza komedi nka nigeze mani komedi imaze gutera imbere uyu mujama Farimers abantu bamwibuka muri 2016 mu ijoro rya Rutura Beninganje na Gracian urumva akorera amafaranga nyine sinzi ayo yakoreraga ntago nzi ko bamwembaga ko ntago yashobora kuba atari menshi cyane ariko ubu ngubu asigaye afite shop yitwa Rich Factory Zone yatwambitse imyenda kabisa iyo myenda yose yavuye mu kanwa gusa Farimers nzagusura ku iduka urakoze cyane byose byavuye muri comedy comedy kabisa byonyine nzagusura ku iduka vuba cyane tuganire urakoze cyane bro Roche tugaruke hano uyu munsi waje muri bigomba guhinduka concert ni iki wigiyemo bro ikintu nigiyemo stage na abantu benshi kandi abantu b'ikigali barumva ikindi kintu navuye mu cyaro wi muri bacye okay abantu b'ikigali barumva iki abantu b'ikigali nyine bumva brague ikindi kintu nabonye urukundo rw'abantu nabyo ni ikintu nigiyemo ikindi kintu nigiyemo ni time ukoresha igihe cyawe neza buri hasa n'umuntu w'umusaza yajyaga nyine bitubwira kera kandi nubwo aracyo bitubwira nyine yatanga inama kwa comedy watu nyine yajyaga tubwira ikintu kitwa timing na Clapton arabivuga nyine n'abantu benshi barabivuga niyo mpamvu utazi timing well bro dusoza kugira ngo nakire n'uwo mugabo kuri iruhande nawe ni umunyarwenya ukomeye ntimubona asutse dread ntabwo ari umuhanzi ni umunyarwenya umusaza nkorera ka kajoke hari kamwe naho natangiye nkwaka reka nkwereze joke yindi si nkwaka abantu urumva abantu turabize ibintu bimwe buri kanya reka nkwereke sibyo mani ye urabona uravuze ngo umusaza ngo numunyarwenya ukomeye urumva iyo ni indwara abanyamakuru mu rwaye njye numva abantu bavuga nyine ngo cari na nina ngo nabanze kazi ngo bari bakomeye imyaka ashize nungu ngo barakomeye ngo Knowless ngo numuhanzi kazi ukomeye ngo Marina ngo numuhanzi kazi ukomeye ibyo bintu bizute no ubundi reka nkwereke igitoki njye navukiye mu cyaro niyo mpamvu mbivuga bavuga ko igitoki cyakomeye ari uko cyashizemo amazi urumva ari uko igitoki nta mazi arimo umuntu wamenya ko Knowless akomeye ninde ni crema urumva akomeye kubera niwe manager we ni wenyine uzi ukuntu umuziki utera imbere umuntu uzi ko cyane n'abari bakomeye ni muyoboke ibintu byo kuvuga ngo umuntu ngo arakomeye na wamenya gute ko ashyize mu amazi ikintu ni iki wakinduwe wandayo bro witwa gute nitwa Muneza Iberi ariko banzi nka Kodo Cartoons. Okay, Kodo Cartoons. Hey, what the fuck? Ikinyarwanda kiza urakivugamo? Eh, ndakivuga tu. Witabiriye bigomba guhinduka aho ugomba guperforminga. Oya, oya, oya. Naje gushyigikira abavandimwe kugira ngo nange ubutaha bazaze kunshyigikira igihe nzaba nakoze show yanjye. Urabiteganya? Eh, nyinshi. Comedy imeze gute mu iminsi bro? Brad comedy ni fresh mu Rwanda imaze gufata intera ndende imaze kujya kuri level ntavuga ko ari mbi ni nziza kabisa iyo ubonye show y'aba artiste bashashya nka gitanu buriya ngiye kuvuga etienne mbitindaho ya etienne na Jafet bro bisobanuye iki yo bujuje sare nk'iyi ngiyi
bisobanuye iterambere imana urabona niba ugeze ahantu ugasanga umuntu yakubitije yujuje niyo kaba ari akaba ari ku rwago ugasanga abantu buzuye bageze ngo hejuru icyo ngiye abari iterambere rya danje kuba ntago hapinga abantu bintu ni neza iyo umuntu agusumbye abantu bagusumbya byose nivuga ngo muri ntago mvuze ngo nsumbye abantu abasumbya wowe well anyuma watangiye comedy ryari 2018 mu kwa munane nicyo kintu ukora ubu ngubu bon nkora comedy n'umuziki nkabeshwaho no gushushanya kuko biyo ntago byatangira kutubeshaho ntibakubeshye urajarambeshye ah kubeshye ntago byatangira kutubeshaho ukora comedy n'umuziki then ukabeshwaho no gushushanya ufite impano yo gushushanya ndi mu artiste nibyo nize ubu wanshushanya gutya ya uzo bilahi shaitwano rajini la uzo bilahi na ukwemeza man jatangiza he bro murugo tu mfite aka home studio nshanyirizamo ni ryari wakoze joke ukabona abantu barayikunze ugiye tuvuga uti ngende umva nahita mba umukomedian ni ya mbere yabo ya Miss Aurore igiye bamuterera ivi bakariterera babanje gutega n'indege n'ibiki nahise mvuga sheri wanje ari kuvuga ngo njye nanje ndera ivi mu ndege ukumva indege ifite urugi njye na telefone yanje ndanurugi inyuma gwifite njye ndera ivi ibyo bintu bibaho mu ndege karakambere like mbona abantu bagashari ndavuga eh siko byane biri serie nango nabikoze nziko ari comedy nabikoze byohereza muri group ya WhatsApp nabagamo uci imbere ya kamera wowe eh urumva urabikora biraku ndubona abantu barabikunze uhita ufatira aye nane eh wabyumva gute uteganya ko azabigira umwuga iyo ubu ni umwuga tu nubwo utaratangira kumemba ariko nawe se washinga ku butike kavanga ijite impemba gushushanya ko byo bishobora gutunga umuntu yee biranunga tu biranunze byo imbeshi y'i Kigali nk'igishushanyo washushanyije kikagurwa menshi hari ryari cyaguzwa ngaya bwa mbere nkora igishushanyo ntago cyaguzwe amafaranga menshi ntago ariko nabyita nakoraga ku kinyamakuru bita umuseke ndi umukartuniste wabo 2014 bamembaga 1994 2014 byari byinshi ku munangi secondaire uwo mwaka ndavuga ni samba ntago nzakuba ko munage natera imbere ndahava gutya ubu ngubu usigaye wikorera ubu ngubu nko ku kwezi ugereranyije gushushanya bikwinjiza nk'amafaranga ngaya reka ndeke kukubaza kimwe igishushanyo kimwe kimwe emi inyarwanda ikwinjiriza ngaya njye ubu ngubu ambaze sareri ni menshi bro ariko by the way for information ako nyere ku nyarwanda utazanyiruka nishye ngiye ngweruka umiruka kera ubundi kugiye eh eh so far uko biri kose nige nagi kwereka tuni wane amezi atatu okay urumwe mu bahanga dufite oya nago mbizi ni ubizi katuni mu Rwanda ni ikintu kimaze gutera imbere aba cartooniste bagezeho babivamo natanye nabo bita babanza Adolf no bita Kiki cartoons n'abakoraga ku gihe n'ibiki ariko ntago bagikora nange singikora ubu bita Gasempris ako akoraga kuri Kigali Today ntagikora ubu ngo ntago nzi n'ibigikora neza ko nta makatoni nyibona ariko nkora ama illustration mu bitabo by'abana nko gushanyukanya ishyura nibyo nk'ibyo nkora cyane ubu cartoons azi ku rwego rwiza n'ubu twagezeho tugakeka intege tukabivamo so far bro nizere yuko umeze neza kandi muri comedy mu minsi iri imbere ndatuzabona umukomedian ukomeye ari we wowe ndanakomeye imana njyewe utari wakora igitaramo nk'iki ngiki bro igitaramo nuko nta mbo igitaramo kiragora emi urabizi kabisa igitaramo kiragora igitaramo kiragora for sure ntabwo wagitegura udafite management nta management ndagenda kirwanaho nkanjye nka kodo waba umuziki yaba comedy yaba ibyo nk'ibyo gushushanya byose mba nirwana urumva igihe nzaba mfite management igaragara nzabyiruka nka moto kubikora byose ntabwo ubona ko ari ugutatanya imbaraga zawe oya ni ukuzunga ahubwo mu Rwanda iyo ukora ibintu byinshi cyane igihe kinini ugira ukarambirana navuze ati muri comedy ubwo maze kugira akazina nkora reka natake n'umuziki nkoremo gatoya ibi umuyombo ntuza illustration iyo niyo igaburira ibindi byose bisigaye so bro amahirwe masa muri kariyeri zawe zose tengi umwa ntinye kuvuga imwe kuko ni nyinshi murakoze cyane thank you bro murakoze mvi imbere ya kamera wezimya